turabasuhuje mwese abaduteze amatwi, turabifuriza kumererwa neza aho muri hose. Tubahaye ikaze muri iki kiganiro cya VPLX, n'ishyirahamwe ry'abaharanira amahoro n'ubwisanzure mu bitekerezo. Ni ku bufatanye kandi na Siri, urugaga rw'abanyabwenge baharanira ubunyangamugayo no gushyira mu kuri. Muri iki kiganiro ngiye gufatanya n'umunyamakuru mugenzi wanjye Tarsis Semana uri mu gihugu cy'Ubusuwisi, nge ndi Jean-Claude Murindabi ndi mu gihugu cy'Ubufaransa. Mu batumirwa turi kumwe hari Emmanuel Senga ari mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, François Munyabagisha uri mu gihugu cya Canada, Maître Innocent Twagiramungu ari mu gihugu cy'Ububiligi, hakaba kandi Faustin Kabanza ari mu gihugu cy'Ubufaransa. Abanyarwanda turi bene mugabo umwe, bene kanyarwanda. Iyo mvugo si yanjye, tuvuka twayisanganye abo dukomokaho. Ibiduhuza birenze kure ibishobora kuba bigaragara ko twaba wenda tubitandukaniyeho. Ibyo abanyarwanda duhuriyeho birusha agaciro katabarika bike dushobora kuba dutandukaniyeho. Bamwe mu banyarwanda twavutse tubona mu miryango yacu nta wangu undi amuziza ko badahuje ubwoko cyangwa ko badahuje akarere n'ibindi. Abanyarwanda mu minsi yashize by'umwihariko hari abakunze kwibaza batese ubundi mu Rwanda amoko abaho cyangwa ntabaho, abandi bakibaza batese niba nabaho icyo cyakabaye ikibazo cy'imyiryane. Uyu munsi turaganira ku ngingo igira iti amoko y'abanyarwanda n'inkomoko yayo. Mu gutangira iki kiganiro, Emmanuel Senga yagerageje gucukumbura, agerageza gusubiza amaso inyuma kugira ngo abanze tugezeho ibijyanye nyine n'aya moko y'abanyarwanda n'inkomoko yayo, cyane cyane ko nko mu kiganiro cy'ubushize hari aho twageze turibaza tuti mu myigire mu mashuri iyo hazaga kwiga ibijyanye n'amateka y'u Rwanda, abarimu bakagera ku kibazo cyo kuvuga ngo habanje abanaba bakurikirwa naba haheruka ba kuri ibyo bijyanye n'amoko. Emmanuel Senga yaravugaga ati nge numvaga ntiyumvisha neza niba ibyo bintu bifite ireme. Emmanuel Senga rero tuguhaye ijambo kugira ngo ubanze uducukurire umusingi kuri iki kibazo, kuri aya mateka, noneho tubone twaganira kuri iyo ngingo. Urakoze bwana Jean-Claude Murindahabi, n'abandi ndabasuhuje. Mu kiganiro giheruka twaganiriye koko ku kibazo cy'imyigishirize y'amateka mu mashuri abanza n'ayisumbuye yahagaritswe dore imyaka 20 yashize. Mu bisobanuro byatanzwe niyo mukibyibuka, twasanze ko amateka kugeza ubu atumvikanwaho na bose. Icyari gikenewe ari ugusubira inyuma abanyabwenge bakagenda batanga ingingo zigomba kwigwa mu mateka y'igihugu cyacu n'imirongo mikuru ku myigishize yayo. Mu byiciro by'amateka bitumvikanwaho hari ku isonga icyo abantu bita moko n'imyiyadukire yayo mu Rwanda. Mu ngingo zikurikira ngiye kuvuga muri make aho abantu bagira impungenge zo kutumva kimwe ikitwa moko n'inkomoko yayo. Ikibazo kitavugwaho rumwe kugeza ubu nicyo kumenya icyakwitwa moko y'abanyarwanda hagati y'itsinda ry'inyabutatu hututsi twa n'irindi tsinda ry'inyito zivuga ku moko y'abanyarwanda arenga 18 ariyo Nyiginya, Bega, Bakono, Basinga, Bazigaba, Bacyaba, Basindi, Bagesera, Batsobe, yena n'andi nibagiwe. Usanga icyarimwe mu bahutu, mu batutsi no mu batwa, kuko mu Rwanda wasanga umuhutu w'umusinga, umututsi w'umusinga n'umutwa w'umusinga. Ibidakunze kubaho ni umuhutu cyangwa umutwa w'umunyiginya, umunyiginya akaba ari ubwoko bw'abatutsi gusa, nabyo ni ibyo kwibazaho. Kubona umuhutu uhuje ubwoko n'umututsi kimwe n'umutwa, iri ni ryo yobera rya mbere mu byiswa moko mu Rwanda. Biragaragara ko ikibazo ahubwo cyari gikwiye kwerekezwa mu gushaka ubwoko nyabwo mu guhuza abanyarwanda nabo batanya bwa hutu tutsi twa bugashakirwa iyindi nyito. Ibitekerezo ntanga kuri iyi ngingo nabyujurisha ibindi navanye mu nyandiko ya mugenzi wacu Faustin Kabanza yise mu Gifaransa Le Rwandais et leurs origines ethnisées, yatangajwe ku mbuga nka All Africa, sinzi niba bavuga All Africa cyangwa All Africa na Rwanda Geopolitique ndetse n'ahandi. Umuntu agenekereje mu Kinyarwanda yasemura avuga ko usemuye iriya nyito ya Kabanza wavuga yenda uti abanyarwanda n'inkomoko zabo zireberwa mu moko, aho yagaragaje ko abanyamahanga bibaza ku mateka y'u Rwanda
yaba ya kera cyangwa ya vuba kumuka atuye mu Rwanda anagaragaza ko iki kibazo ari n'insobe ku Banyarwanda ubwabo kandi ko igiteye inkeke kurushaho ari uko Abanyarwanda bakomeje kumaranira mu ntambara zishingiye ku moko yabo intambara zabaye mu Rwanda nyinshi muri zo niba atari zose ndetse no mu karere zikunze gushingira ku moko muri iyo nyandiko amaze kwibutsa ibyiza byazanywe n'abakoloni birimo amashuri amavuriro imihanda imodoka n'imyambaro n'ibindi byinshi Bwana Kabanza Faustin yerekanye ko ibi byiza bibangikanye ariko n'ibindi umunyarwanda yatakaje ndetse akagerekaho n'impagarara za buri gihe zituruka muri uko gukuririza ubusumbane bw'ibyitwa moko mu Rwanda akanzura avuga ko abo banyamahanga baranzwe no kugoreka amateka y'abanyarwanda cyane cyane aho bemeje ko abanyarwanda bari mu batandukanye abatutsi bakaba bagiranwa n'abazungu abahutu n'abatwa nabo bakaba ari ubwoko bwari bukiri inyuma bwari bukeneye gutegekwa Imyumvire y'abakoloni yatije umurindwi ivangura ryakurikiyeho ryageze naho riteza intambara nyamara ikigaragara neza nuko na mbere y'umwaduko w'abazungu aya moko yahozeho mu Rwanda kandi buri gihe ashyamiranye icyo abakoloni n'abavuga butumwa bakoze nuko inyigiza ubushyamirane bwari busanzweho no gushimangira ko aya moko yagize mu Rwanda mu byiciro bitandukanye kandi baturutse n'ahantu hatandukanye gusa nta muntu n'umwe muri aba banyamahanga wigeze avuga adashidikanya kubwoko ubunubu bwaturutse hanaha mu gihe kiniki nabagerageza kubivuga babikora barimo bagahuha mwibuke nka Oscar Bowman bivuga ko yabonye u Rwanda mu ikubitiro cyangwa se ukundi basimburanye ku butegetsi mu Rwanda ari ukuvuga Abadage n'Ababiligi aba bose cyabashishikaje ko ari ugucamo abanyarwanda ibice ngo abone uko babayobora nta bumwe babashakira ari nayo mpamvu byababangukiye kubakoramo kubabonamo abatutsi abahutu n'abatwa mu ndorerwamo y'amoko atandukanye mu gihe mu bihugu byabo bari bashishikajwe no guha intebe ubwoko bw'abazungu abirabura bakafata nk'ibiremwa byo hasi mu Rwanda naho byari biboroheye kuhabona ubwoko bapfa kwita ku busumba ubundi ngo butegeka yandi icyo gihe bahisemo abatutsi ndetse ntibanatinya no kuvuga ko bafite ibisekuruza byabo mu bihugu bya Ethiopia Abyssinia bakaba ndetse banemeza ko abatutsi bari abera mbere yo gukubitwa n'izuba ryo munsi y'ubutayu bwa Sahara bahereye ku miterere y'igihagararo ndetse no ku mico yabo yo korora y'abayoboraga icyo gihe aribo batutsi ntibyabaruhije rero kwemeza ko ubu bwoko bwari bufite inkomoko mu Banyamisiri no muri Abyssinia basangamo iyo mico yo korora uburebure bw'igihagararo n'isuri ijya kwegera iyabera igitangaje ko nuko ibi byose byavuzwe ku moko y'abanyarwanda twabyemeye bikigishwa mu mashuri imyaka n'imyaka nta muntu n'umutunga agatoki ngo habe hagira icyakorwa ngo bivuguruzwe abahanga abanyabwenge barabiretse birahita nkaho nta n'umwe ubona ingaruka byari kuzatera iminsi y'icumi kuko ingaruka z'ibi ari ukwemera ko hari ubwoko busumba ubundi bwaremeye gutegeka n'ubundi bwaremeye gutegekwa inkurikizi zikomeye z'iyi myumvire ni gatebe gatoki y'intambara hagati y'ababwiye ko bavukiye gutegeka n'abandi bumvishijwe ko bavukiye gutegekwa aba mbere bumva ko ari uburenganzira bwabo bwo gusuzugura abavukiye gutegekwa aba nabo bakumva batabyemera kubera ko bafite uburenganzira bw'ibanze bwo kwishyura ukizana nk'ikiremwa muntu ngiy'inkomoko y'ubucakara bw'abirabura muri Amerika apartheid muri Afurika y'Epfo niya za jenoside zo mu biyaga bigari byashoboraga kwirindwa iyo abantu batabirekera bampatse ibihugu nyamara ni iki kiruta kwemera ko Isirayeli ya kera ku bwa ba Aburahamu ba Isaac na ba Yakobo cyari igihugu cy'ubwoko bumwe bw'Imana uri mu miryango cyangwa mu nzu cumi n'ebyiri ntibyari byoroshye se kuvuga ko abanyarwanda nabo bagizwe n'imiryango itatu aho kubyita amoko atandukanye kuko bose bari bafite umuco umwe bavuga ururimi rumwe nta kintu na kimwe kibatandukanye kuri uru rwego Faustin Kabanza yemeza ko Musenyeri Kagame Alex nawe yaguye mu mutego wo kwemeza nk'abo banyaburayi ko ayo moko cyane hututsi yari amoko atandukanye abatutsi bafite ishusho y'abazungu kuri Kabanza Faustin iri tandukaniro hagati ya hututsi ryaba ryatangiye n'ingoma nyiginya ahagana mu mwaka w'1400 yemeza ko hari inyandiko nyinshi zemeza ko amoko y'Abanyarwanda
ni ukuvuga Bega, Bagesera, Abasindi n’ayandi asanzwe nyine yaba yarabayeho mbere y’aya Yahututsi, ndetse ko nyuma na mbere y’uko ubwami bw’Abanyiginya butangira kugenda butsinda ubundi bwari bukikije cyane cyane nibwo bahinza b’Abahutu, abari muri ya moko menshi y’Abanyarwanda barashyingiranaga. Yatanze n’ingero zizwi nk’urugero rw’Umwami Mashira warongoye Nyirantobwa, umukobwa wa Mibambwe wa mbere Mutabazi, Gahindiro mwene Mibambwe, na we bikaba byaramuruhije kugira ngo arongore bwiza bwa Mashira budashirira n’irongorwa Nyampinga w’u Rwanda muri icyo gihe, mwene Mashira nyine umwami wa Nduga w’Umubanda. Kabanza yungamo akavuga ati kubera ko muri icyo gihe cy’intangiriro z’u Rwanda nta nyito Hutututsi twa yabagaho, Musenyeri Alexis Kagame byaramugoye kugira ngo asobanure inkomoko y’ubwibone bw’Abanyiginya, maze ahera ko abiganisha kuri ya myumvire y’Abavaburaya, ndetse agerekaho no kumvikanisha ko ayandi moko yashyingiranaga n’Abanyiginya ubwo nta gushidikanya nayo yari amoko y’Abatutsi bitari byo. Mu gusoza kuri iki gika, Bwana Kabanza Faustin ashaka ko abantu bakwibaza kuri iyi miryango itatu Hutututsi twa ihura ku moko yose y’Abanyarwanda, n’ibitakwitwa imiryango y’Abanyarwanda ihuriye ku bakurambere bamwe maze ngo yitwa abenegihugu bamwe bafite inkomoko imwe. Indi ngingo ikomeye Bwana Kabanza Faustin agarukaho kandi koko ifite ireme ni ururimi rw’Ikinyarwanda ruhuriyeho n’ibyitwa moko Hutututsi twa. Yerekana ko guhera kera cyane ingoma z’Abanyiginya zarangwaga n’umuco w’ubwiru n’ubucurabwenge mu mitegekere yazo, ariko ko igitangaje ari uko ubwo bumenyi bwa cyami bwakorwaga mu Kinyarwanda. Nta na hamwe mu bushakashatsi bwakozwe higeze hagaragara ko ingoma Nyiginya yari ifite ururimi yihariye rutari Ikinyarwanda. Umuntu akaba yakwibaza ukuntu abantu bafite inkomoko runaka batigeze bakoresha ururimi rw’aho bakomokaga ngo habe harabonetse ibisigarizwa byarwo nyuma yo kurwibagirwa, ahubwo Kabanza yerekana ko Ikinyarwanda cyatondetswe ku rutonde rw’indimi zitwa indimi Bantu, bityo akaba yemeza ko Abatutsi nabo bafite inkomoko yabo mu bitwa Babantu. Aho kwigira kuri Banilotique ni ukuvuga abakomoka muri ibyo bice bya Misiri, Ethiopia, Abyssinia, kuko nyine nabo bavuga Ikinyarwanda. Mu gusoza Kabanza Faustin avuga ko uyu mubangikanyo Hutututsi wari ukwiye gushakirwa mu bundi buryo bw’imitekerereze bakunda koroshya ibintu habangikanywa ibintu bibiri bibiri, kimwe ari ikintu bise cyiza ikindi kikitwa kibi. Muri ubu buryo bw’imisesengurire biroroha cyane kubona uwo wegekaho amafuti igihe weza undi. Ngiri rero ipfundo rya Hutututsi Abanyabwenge b’u Rwanda bari bakwiye kongera gusuzuma bakaribonera ibisobanuro bikwiye biganisha ku bwiyunge bwa byombi bakareka ibibatanya. Hakaba n’abandi bemeza ko Ubuhutu n’Ubututsi byarangije gukwira mu mitwe y’Abanyarwanda ko bitoroshye kubibavanamo, ariko ko ikigaragara ni uko icyo umuntu yaba ari cyo cyose hari hakwiye gushimangirwa igitekerezo ko aba bombi nta kibatanya bakomoka ku miryango ibiri ikomeye igize Ubunyarwanda, bakumva ko ikibahuza kiruta kuri ikibatanya, bityo aho kubona Umututsi Ubuhutu n’Ubutwa mu ndorerwamo y’amoko ahubwo bigashakirwa mu rwego rw’imiryango. Mu gusoza nagize amatsiko mbona indi nyandiko ndende yanditswe na mwarimu Mureme ku bw’Imana yatangaje muri Science Politique Rwandaise, akayita inyito ndende yitwa La réputation de Monseigneur Kagame c'est mateka défie la calomnie de faire l'article de Faustin Kabanza intitulé les Rwandais et leurs origines ethnisées et défendre l'inganji karinga. Umuntu agenekereje yavuga ati ubwamamare bwa Musenyeri Alexis Kagame Semateka butsinda amahomvu gushwanyaguza inyandiko ya Kabanza Faustin yise Abanyarwanda n'inkomoko yabo ireberwa mu moko no kurwana ku nganji karinga. Nibutse ko uyu mwarimu Mureme mu kubw'Imana yita historien économiste politologue rwandais kayibandiste Alexis Kagame et Mureme. Ni inyandiko ndende y'amapaji 26 igamije koko gutukana yikoma Bwana Kabanza Faustin imuziza ko ngo yakerensheje Musenyeri Alexis Kagame Semateka, ndetse agahindura nabi inganji karinga yita Tambour Victorieux. Harimo rero kwikoma, gusuzugura no gukoronga bidakwiye nyirayo. Nk'uko nabivuze, ni inyandiko ndende itarimo ubuhanga bwari butegerejwe ku mwarimu w'iki gihagararo, ahubwo ikarangwa n'ubwishongozi, gutukana, gusebanya, byose byerekana ko ya ndwara yo gushyamirana hagati y'Abahutu n'Abatutsi ntaho yagiye, uyisanga no mu nyandiko za gihanga. Ubishoboye wese azayisome, bibaye ngombwa twazayigaruka yenda ikindi gihe.
kuko hari nk'ibyo yemeza ku byerekeye abatutsi ko atari bantu nuko kabanza bivuga ko civilisation y'abatutsi ni civilisation twezi kandi ko imihango n'imyambaro ya gitutsi ifite inkomoka yo mu Misiri ndetse no mu Bayahudi ko abatutsi ari abanyamisiri abanyabisiniya nabyo arabyemeza ndetse akongera ko bafite amaraso y'abayahudi kuko ngo abayahudi bahungiye muri Afrika bityo bakorongana n'ababirabura abirabura nabo bakagenda bimuka aba nabaza akabanza niba ari ubwo bigeze bombi bavugana ari mu nyandiko cyangwa akoresheje ubundi buryo murakoze reka ndekira aha ngaha ugeze neza ko wisubaza Faustin Kabanza niba hari icyo avuga kuri icyo kibazo ubajije Faustin Kabanza murakoze cyane wenda kubijyanye ni nibyo nsenga yavuga turaza kongera tubigarukaho tu ariko ndamushimiye cyane uburyo wenda ya uburyo bwe yashoboye kugusesengura ari iyo nyandiko kandi izindi zose yashoboye kwifashisha gusa muri kano kanya ndagira ngo umuse n'umusubiza kuri icyo kibazo yarambajije ku bijyanye na nuwo munyarwanda w'umuvandimwe muremejo niko ngira ngo niko yitwa ntabwo mbongeye maze gusoma iyo nyandiko ku bwanjye nabonye ko yari irimo ibitutsi bihagije harimo ibitutsi kurusha uko harimo gusesengura ntabwo rero iyo ngeye umuntu antuka kuri buriya buryo akenshi mbifatira mu rwego rw'abanyarwanda n'uko bashaka gusubiza ibintu ntabwo nigeze nshaka kwirirwa muganiriza ku bundi buryo ariko nzi neza ko hari undi muntu wagiye baziranye wamubwiye atari ko rero ati yaba Faustin Kabanza ndamuzi ati kandi nanone ntabwo wenda kuko kandi nanjye ndemera ko uwo mugabo ashobora kuba rwose ari umugabo w'umuhanga ari umunyarwanda wize nk'uko n'uwo mugabo yamubwiye aramubwiye ati wenda wasubiza umuntu mu buryo navuga mu buryo bwubaha kandi bubarimo igitekerezo bubaha inyandiko ye aho kugira ngo wibande mu kuzana ibitutsi mu kuzana gusebya ariko hakaba n'abandi bavuga ko ariko uwo mugabo n'ubundi bwose asubiza yaba ari inyandiko cyangwa se yaba n'imvugo ubwo rero ubwo buryo bwongeye ntabwo nahitamo kubukoresha nahisemo kumwihorera urakoze cyane Faustin Kabanza nk'uko turi ishyirahamwe riharanira amahoro n'ubwisanzure mu bitekerezo igihe cyose dushimangira ko naho abantu baba batumva ibintu kimwe bashobora kujya impaka cyangwa kuganira mu bwubahane icyo kintu rwose nibanze iyi ngingo ijyanye n'amoko y'abanyarwanda n'inkomoko yayo ntabwo byatangaza ko abantu bayigiraho imyumvire itandukanye ariko kuba umuntu atahuza n'undi igitekerezo cyangwa imyumvire ntabwo byakagombye kuba intandaro yo kugira ngo umuntu abe yakwikoma undi ni nk'uko n'ubu turi kubiganiraho twibaza hari aho turi bugere twibaze tuti ese niba n'ikitwa mu buko kabone naho cyabaho nk'uko abantu babibona habaye umwanzuro w'inyandiko Emmanuel Senga yaduteguriye mwiza avuga ati ibyo byose ntabwo byakabaye intandaro yo kugira ngo habe imyiryane Faustin Kabanza rero dufite amahirwe ko wabikozeho ubushakashatsi wabifasheho umwanya uhagije none mu gutangira mbere y'uko abandi batumirwa turi kumwe nabo bagira icyo batubwira batangaho ibitekerezo watubwira mu by'ukuri impamvu yatumye abanditse aya mateka bashimangira inkomoko zinyuranye bakabitsindagira rwose mu gihe kandi bigaragara ko ari ikintu cyo kwitondera mu gihe bigaragara yuko abandi babikoze ubushakashatsi bayibona ukundi urakoze cyane Jean Claude ndagira ngo nanasubiza akabazo gatoya mbere y'uko nkomeza kuri icyo kibazo warumbajije ku kabazo gatoya Nsenga yasa naho yibajije avuga ati twakwibaza n'impamvu nko mu banyiginya cyangwa se hari wenda no mu bega agomba kuba yabavuze ati kuki bo nta bahutu dusangamo mu by'ukuri abanyiginya n'intuze ni ubwoko dinastike bwo bwaje nyuma ubundi bukaba bukomoka ku moko nange kwanga ku miryango ariko nshobora gukoresha ayo magambo yombi harimo nk'abasindi mu basindi rero usangamo baba bahutu baba n'abatutsi
mu byukuri abanyiginya ugiye gusoma wabusoma mu wasoma mu nganje karinga cyangwa se nahandi abanyiginya ni kimwe rero nko twavuga baganwa bi Burundi ni dynasty ariko yakomotse kuri iyo miryango yindi ya mbere irimo abasindi nkuko nari mbisobanuye haruguru abasinduka wabasanga hose ngarutse rero kuri icyo kibazo nuko unyemere nuko baje ari abantu bihariye batorwamo umwami nibyo cyangwa nibindi uye nuko ahubwo nyuma ho ubwami butangiye gufatira isura bgafashe iryo zina bwite ry'abanyiginya ni nkuko mu byukuri burya mu Burundi nta muganwa ubaho nta muganwa ubaho icyo nshaka kuvuga nuko nta n'umuryango wi waje nyuma urabyiyita uravuga uti twebwe nitwe nkuko ari twe dutorwa dutorwamo abami bityo twiswe abanyiginya cyangwa se abandi bati twise abaganwa ngo bisobanuye neza birumvikana ari gutanga urundi rugero kureka ngarukiro no ku kibazo warumbaje Emmanuel Senga banze rage kunganira ngo bishimangire kuri iyo ngingo mbere yuko ukomeza Foster ya mihangana na Foster mbere yuko ukomeza hari cyo nari ngiye kongeraho ngira ngo nkoreho precision nyine kubyerekeye abanyiginya ni ikintu nasanze mu mwandiko nanone w'uyu mugabo bagomba kuba ya waya dufashe Emmanuel wa Yesu wasobanura ko hagati ya y'imyaka ikinyejana cya 12 na 13 ariho iyo miryango cyangwa se hagati y'ikinyejana cya 15 na 18 mumbabarire ariyo miryango yategekaga ni ukuvuga yashobora kubyara abami ariyo abanyiginya abasindi abega n'abashambo n'utundi turyango dutoya ndetse utundi twokora ko dutoya twitwa abatsobe abakono n'abaha ariho byaba byaratangiye kwirema bikigira itsinda riri ku ruhande riri hejuru y'andi moko nako nashaka kongeraho gatoya urakoze Emmanuel wari uvuze yuko hari Emmanuel ndo wa Yesu twari twashatse yuko nawe yagira icyo atangaho igitekerezo bo yavuze yuko atabashije kuboneka turamwumva ushobora gukomeza Foster kabanza nibyo rwose nkurikije icyo waruvuze Emmanuel Senga ni iyo miryango yiyubatse nyuma kimwe nuko nubwiru uko tubuze nabwo bwaje nyuma bwaje nayo muri iyo myaka y'umukinyejana cya 14 ntago imyaka wenda aho ngaho abantu bazayisubiramo bakareba kuko n'ubushakashatsi ndavuga muri ikinyejana cya 14 na 5 gutyo ngarutse rero ku kibazo Jean Claude warumbajije uvuga uti ni ukubera iki ayo moko yaje ndetse akanatsindagirwa byatewe n'iki byaturutse kuki ariko nkuko nabigaragaje nako nange nabisomye kandi no hirya no hino nuko abazungu bakiza mu Rwanda mu byukuri baje mu kinyejana cya 19 ko tunyibuke ko muri icyo gihe hirya no hino cyane cyane muri bihugu byateye imbere hari harimo ikibazo ndavuga mu myigire ya ibintu bya bitaye bya etnologi iburayi bari bashishikajwe no kumenya inkomoko y'abantu muri icyo gihe cyari kinabashishikaje cyane rero mu byo bijyanye na bya na za etnologi n'iki bari bakeneye no kumenya aho abanyafurika bahurira naho batanira ni muri urwo rwego rero bakimara kugera mu Rwanda bagasanga hari abategeka baravuze bati abangaba bategeka buriye ni ukuvuga ko byanze bikunze bafite icyo bihariye bafite les traits cyangwa se bafite amateka yabo n'inkomoko yabo niho bagiye kuzajya bagenda bafata utu letre cyangwa se utumenyetso utunutu bakaduhuza bakavuga bati bityo ni ukuvuga ko abangaba bashobora kuba baraturutse ahangaha bakongera bakavuga bati aba nabo ubwo tubona baba bameze gutya yaba ari ariko ntagaruka ngo bakoraga statistike z'igihugu cyose barebaga umuntu umwe cyangwa babiri bakagenda bagahuza n'undi wiryiriya w'ikindi gihugu cyangwa se ahandi banyuze bati buriya nawe yabaturuka noneho rero aho abanyarwanda ba mbere batangiye kugerera mu mashuri birumvikana aba mbere ni wa Musenyeri Kagame yewe nanditse n'uburiya mugabo yananyishyizemo ntabwo ari nange ngiye nyine ubivuga kandi nta nubwo ari no gusebya Musenyeri Kagame ni icyo navuga na analyse critique hari na padri muzungu Bernardin n'abandi bose babisubiramo bavuga bati Musenyeri Kagame muri iyo minsi ya mbere ariko yakoze umurimo ukomeye nibura ni nawe washoboye kutwerekana ibyo byose yahise yandukura iby'abazungu banditse
noneho we anabishyira no mu Kinyarwanda tugiye no kwiga ndavuga ari abari twegwe n'abatubanjije tukazajya twiga koko ibyo ngiye byahinduwe mu Kinyarwanda na Musenyeri Kagame ariko nawe abyandi nawe yarabyandukuye kuri bari abazungu baje mu Rwanda mbere bo babyanditse mu Gifaransa urakoze cyane Foste Kabanza mbere yuko tugira ibindi bibazo tubaza duhereye kubimaze kuvugwa bagenzi bacu bandi turi kumwe mpereye kuri François Munyabagisha niba tukiri kumwe wagira nawe icyo bivugaho muri make mbere yuko tujya ku kindi kibazo nge ndi mfite ikibazo gusa nshaka kubaza abashakashatsi bacu kenshi mu bintu byavuzwe numvise hari ikintu cyo gushaka gucukumbura kujya kure mu mizi mu ntangiriro mu binyejano mu kinyejana cy'ijana cya mu kinyejana cya cy'icumi cya sinibuka ibintu bya kera cyane nka bimwe bajya bavuga ngo mbere y'imyaka 400 iyo mu bushakashatsi mwifashije ikigo kera tuzi ko amakuru y'u Rwanda yari yagendaga yahanwaga yahererekanwaga ku buryo bw'imvugo mu mvugo gusa umuntu umubyeyi umuntu mukuru agasigira ubutumwa umutoya bakagenda babuhererekanya gutyo nta nyandiko muri iki gihe umuntu akaba atashidikanya ko ubwo buryo bwo guhererekanya amateka busa naho butagifite abantu mu by'uko umuntu yakwisunga ngo akureho ubushakashatsi abafasha ababaze bamubwire noneho ahuze ibitekerezo mwebwe mu bashakashatsi aho namwe ntabwo mugwa mu mutego wo kujya gutoragura ibyanditswe n'abandi nabo bahuzagurikaga noneho akaba ari byo muzamukiraho hanyuma ugasanga tugiye kureba ngo dore imizi y'amoko ngo kigihe iki n'iki byaba bimeze gutya na gutya icyo kibazo baza urakoze François Munyabagisha ikibazo baza ni ikibazo gikomeye nk'umuntu w'umwanditsi w'ibitabo uzi impamvu kibaza rwose turumva rero Foste Kabanza wagira icyo umusubizaho ngewe ibyo byose ni nacyo wenda twavuga ko tubuze habuze mu munyamateka nanditse ndavuga ubifitemo impamyabushobozi ku buryo bwihariye ariko amateka nk'uko twagiye tubivuga ubushize iyo amateka atanditswe ikiba gisigaye comme source kuvuga nk'inkomoko cyangwa se isoko ni ihererekanya mvugo riba ryaragiye ribaho twibuke ko nk'uko bijyanye ku mateka y'u Rwanda cyane cyane ajyanye yabari n'amateka nakwita amateka atarayi bwami amateka y'igihugu muri rusange abantu bagenda bashobora kuyasanga mu bitekerezo haba mu migani haba muki ariko no amateka y'ibwami yo afite uburyo yagiye ahererekanywa cyane cyane tuzi ko ubwiru bwagiraga abantu bihariye bagomba kubufata mu mutwe kuva ku mwami wa mbere wabayeho bakabuhererekanya kugeza ku mwami wa nyuma u Rwanda rwagize aho ngaho rero niho cyane cyane ntagaruka kuvuga yuko amateka yashoboye kutuzi kugera kuri ubu ngubu ariyo ijana ku ijana kandi n'ubundi bwose ibintu twavuga ko bizwi ijana ku ijana ntabwo ari byinshi ariko nibura nta tubagendera kuri ayo mateka yagiye ahererekanywa hanyuma abantu bakagerageza gucukumbura bakagerageza guhuza ingingo nanditse ntitwabura no kuvuga ku bintu bimwe na bimwe bijyanye na n'icyo twakwita ubuvanganzo tuzi nk'ubuvanganzo bujyanye n'amazina y'inka tuzi nk'ubuvanganzo bujyanye n'ibisigo nyabami aho hose abanyarwanda bagenda bacukumburamo ingingo bagenda bahuza n'izindi bityo noneho bakaba bavuga bati ku gihe iki n'iki habayeho iki ngiki bitavuze ko ariko hashobora kuba habaho kwibeshya nk'uko nabivuze ariko nkaba nibwira yuko nibura hari ingingo ngenderwaho abantu bashobora kuba bafata umva aho bikomereye ku
nge ankunze aho ngaho uvuze uti hari ibintu by'ibimenyetso hari ibintu inkingi tushobora kuzamukiraho nk'iby'umuvanganzo ariko ubuvanganzo nabwo burevuriwa bugenda bwiyungura buhinduka no ku buryo bya bindi byaba y'amateka ya kera ushobora gufatira ku buvanganzo bwahindutse hanyuma ukajya nufate nka biriya by'ubwiru nabyo harimo ikibazo kuko ubwiru n'ubwiru nyine ubwiru kugira ngo tumenye ibya biru nuko havuyemo umwiru umwe wa nyuma akabivuga ariko ubundi ntibagombaga kubivuga byari bifite n'ururimi rwabo bihariye rudashobora no kutumvikana n'abandi batamenya noneho rero kumenya rero ibya kera by'ubwiru ni ibintu biba bikomeye kuko uwo mwiru wa nyuma niba yarabeshye cyangwa niba yaravuze ibintu by'umuvanganzo bye ntabwo dushobora kubimenya noneho ku buryo rero ngewe ibyo ndabibaza ndabivuga kubera yuko turimo turavuga iby'amateka y'amoko ariko mu by'ukuri ubwo ndagira ngo nerekane ko hari difficulty yo gushaka kujya gusobanura imizi kujya ndale detaye yo gusobanura imizi y'amoko noneho hakaba hari kugira ngo nsasire wenda ahantu tuza kuganisha ikibazo nyamukuru koko cyerekeranye n'amoko ariko ubwo ndumva kuko ndaze ko ariho kigana urakoze François Munyabagisha Tarsis tugiye rwose ku ngingo tugiye kuba turetse ibijyanye no gukomeza kuganira ku mateka ariko birumvikana ko ibijyanye n'amoko twagombaga kubanza nyine tukagira icyo tuvuga ku bijyanye n'inkomoko yayo n'amateka hanyuma ariko aho tugira ngo tuganishe no kwibaza ngo ibi by'imyiryane hagati y'abanyarwanda koko mu by'ukuri byakamaze imyaka ingana gutya abantu batavuga batabasha kubwirana bati muzi ko ngeze kuvuga nti abanyarwanda twavutse twakuze twumva abo dukomokaho bavuga ko abanyarwanda ari bene kanyarwanda bivuga ngo mu by'ukuri iyo myiryane ntiyakabaye abantu ntibakabaye bayirenga abanyarwanda ntibakabaye bayirenga ndagira ngo Tarsis tugeze kuri iyo ngingo igana ku kwibaza impamvu n'uburyo ibibazo by'abanyarwanda ibibazo byaca abanyarwanda byakagombye bishingira ku moko bishingira no ku bindi bisa nayo nibyo niyo ngingo tugezeho twibaza tunareba n'impamvu bidakemuka Semana Jean-Claude urakoze cyane nagira ngo abatwumva bajye bamenya n'ibyo tuvuga Munyabagisha aravuga ati umwiru wa nyuma niwe waje kugira icyatubwira ntabwo yigeze avuga uwo mwiru uwo ari we nkeka ariko yashakaga kuvuga ariko nizere yuko niba nibeshye ashobora gukosora niba ntibeshye rero nagira ngo ngaruke kuri icyo gitekerezo uvuga yuko twakuze batubwira ngo turi bene turi bene kanyarwanda ariko ibyo ngibyo bifite naho bikomoka hari n'abavuga ngo turi bene ngo turi bene gihanga cyahanze u Rwanda kuvuga ibyo byose rero ni ibintu nyine tugomba gucukumba tukabase koko nibyo cyangwa si ikibazo tutigeze twibaza kandi tugombye kwibaza ese amoko ariho cyangwa ntariho ndashaka kugisubiza mu ngingo ebyiri mvuga ngo ariho kandi ntariho ibyo ngibyo nibyo nanditse mu gitabo cyanjye la mobilité ethnique au Rwanda ntariho kubuhe buryo ubwo ushaka kuvuga iki la mobilité ethnique au Rwanda ni igitabo cyanjye nanditse cyasohotse muri l'Almatin gisohoka mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatatu bishatse kuvuga ngo uruzurungutane rw'amoko mu Rwanda ni ukuvuga ngo hari igihe bamwe biyita ko bari mu bwoko ubu ariko wacukumbura ugasanga babo ejo bavuyemo bagiye mu bundi bwoko ni ukuvuga ngo ni ikibazo la mobilité ni ukuvuga bihinduka umunsi ku munsi ubu ngubu twavuze yuko turavuga yuko ikibazo gikomereye u Rwanda ari abahutu n'abatutsi basimburana ku butegetsi baharanira gutegeka ubu noneho hari abashobora kuvuga bati noneho ubwoko mu Rwanda buriho ni FPR ubundi bwoko buharanira kuzaho ni wenda ni FDLR ugasanga hari n'abavuga ko basigajwe inyuma abatwa ibyo ngibyo nibyo nshaka kuvuga mvuga mu gitabo cyanjye yuko amoko ntariko kubera yuko mu gihe cya kera twebwe tutarabaho ari ikintu baheraga
ku miryango cyo twavuga bahiye amoko abazungu nkuko wa senga yadukoreye integuro nziza yitwereka babifatiye ariko amoko ntago ariko ari nkuko tugende ku gisobanuro bwite nyirizina kivuga amoko mu rurimi rw'igifaransa etinoloji ntago amoko ari mu Rwanda amoko abaho ryari amoko abaho igihe hari abantu abanaba babiri cyangwa batatu cyangwa barenze badahuje ururimi badahuje idini badahuje n'imico none twebwe mu Rwanda kuva kera ariko abanza bavuze ari nabandi bagiye ubushakashatsi bwagaragaje nta gihe berekana yuko abanyarwanda bari badahuje ururimi bari badahuje idini bari badahuje umuco ibyo bishatse kuvuga yuko rero amoko mu Rwanda ntiyabayeho ubwo icyo ngiye nemeza nkavuga inti habayeho imiryango abasindi abazigaba abega n'ibindi n'ababanda n'ibindi hanyuma bakaba muri ayo moko y'imiryango hakaba hagiye harimo uduce twabafite ubushobozi mu gutegeka wenda mu bya politike cyangwa se mu by'ubutaka akaba aribo bafite imbaraga bajya hejuru y'abandi hanyuma abazungu baje rero babihindura amoko twagendera ubu ngubu modernisme tuvuga ngo etnologikoma antropologikoma ngo namo ariko mu by'ukuri si amoko noneho rero kangaruke ku kibazo nyamukuru ese noneho amoko maje kwerekana ko atariho reka nerekane noneho ko anariho ndibuka mu rubanza rwa Pasteri Bizimungu bamurega muri Première Instance Nyamirambo mu rwego mu rukiko rw'Inyamirambo bamuregaga yuko avangura amoko yabashubije muri aya magambo ninge wari uhari narakurikiye aravuga ngo l'ethnisme au Rwanda est devenu une réalité incontournable nibishatse kuvuga ngo mu Rwanda moko yabaye ikintu abantu badashobora kwirengagiza aho bava bakagera ibyo nange ndabyemera bishatse kuvuga iki abazungu bamaje kuza bakerekana yuko hari amoko hari abatyumvishijemo kubera inyungu zabo bwite za politike cyangwa kwikubira umutungo w'igihugu cyangwa kugira izindi avantage kuvuga kugira izindi nyungu bakungukira ku ngoma ya cyami yari iriho biyita ko ari amoko ari hejuru y'ayandi n'ubu ngubu biragaragara nicyo kibazo u Rwanda ruhura nacyo hari abiyita ko ari amoko bafite ubushobozi ntanyeganyezwa abandi badashobora gukora iyo uvuze ngo FPR yishe abantu ubukoze sakirire go wa mugani w'abanyamategeko n'abanyamadini ariko wavuga ngo FDLR yishe abantu ntasakirirego ubukozi cyangwa refar donc ingabo zahoze kubwa Habyarimana ishatse kwerekana yuko abantu bashobora kwihisha inyuma y'agatsiko k'inyungu n'izi bakirinda yuko abandi bashobora kuba kubagiraho kritike yuko babatunga agatoki bityo abo ngabo bakashobora kwiremamo agatsiko abandi bazavuga ngo dore buriya bwoko nibwo bwakoze gutya na gutya ibyo bishatse kuvuga rero yuko njyewe mu byo ngaragaza yuko ubwoko iwacu mu Rwanda ari kuva kera n'ubu ce sont des classes sociales no ngo abantu bafite icyo bahuriyeho umutwe wa gisirikare cyangwa abantu bakomoka mu gaca kanaka bafite inyungu izi n'izi bakiremamo uduco dushobora ku guteza imbere iby'iwabo cyangwa inyungu zabo bakaryamira abandi nibyo nita ngewe amoko Semana urakoze cyane wowe nuko nguko ubyumva abatumirwa turi kumwe nabo bagerageze bahereye ku byo uvuze kuko niyo ngingo iri butume tuza no kugera ku mwanzuro mu kanya wo kwibaza ngo ibingibi nyine abanyarwanda basigaye bafata nk'ubwoko hanyuma ngarutse ku byo wanavugaga Semana nuko nyuma ya 1994 abategetsi b'u Rwanda icyo kintu bakunze kugisimangira bavuga yuko mu by'ukuri burya abanyarwanda babishwe nta moko ariho ariko nk'uko wongeye ukanabyerekana ugize uti
kubera yuko byamaje kwinjira mu bantu n'iby'abantu babonaga ko mu by'ukuri atari amoko byabayeyo ku buryo ari uko bimeze nta kundi kuntu ahari abantu babihindura ubwo rero noneho abatumirwa bacu mukurikije ibyo Semana yavugaga ese koko dufate ibyo byitwa amoko tubifate nk'aho ngo ari class sociale ngo bitewe n'iby'abantu bakora imyuga yabo cyangwa n'ubushobozi ubu n'ubu koko nuko nguko byaba bimeze namwe nuko mubyumva reka uwo tudaheruka ni metri na satwagira mungu ntago turakumva hanyuma Emmanuel Senga gukurikire urakoze mu byukuri iki kibazo turiho ntabwo cyoroshye kirasaba gucukumbura kurekure ku buryo mbona abashakashatsi bamwe ibyo bagenda bageraho bishimishije ariko bikaba binasaba ko haba ubundi bushakashatsi bwimbitse gusa icyo umuntu yafata ni uko usanga abanyarwanda dupfa ubusa bigaragara cyane cyane ko nk'uko babikomejeho bamwe basobanura amoko ubundi icyo ari cyo abantu duhuje ururimi tukaba imico nubwo ishobora gutandukanaho gacya bitewe n'uturere ariko umuco mu gusanga n'ubundi kujana na rumwe biteye ikibazo ikindi rero kigaragaza ubundi amoko mu bindi bihugu cyane cyane bya Afurika n'ubwo abantu batavuzeho nuko usanga amoko ubundi afite nk'agace atuyemo kihariye mu gipande cy'igihugu ku buryo usanga nyine ho buti abashi batuye aha abakikongo batuye angaha abaganda batuye angaha abaturo batuye angaha ariko mu Rwanda ugasanga mu by'ukuri twese tuba hamwe tuvanze mu turere twose ibyo bita moko abahutu n'abatutsi twese duhari nubwo ntushobora gusanga mu karere kanaka higanje bamwe kurusha abandi none metri nosa twagira mu mbere yuko Emmanuel Senga bivuga mbere gato yuko Emmanuel Senga akomeza kunganira wowe ku bwawe ubona ibyo ngibyo nyine muri iki gihe dufata nk'amoko ubona hari aho bihuriye no kuvuga ngo aba ba ni abagaragarwa ubushobozi ubu n'ubu yewe hari n'abiha kuvuga ko ngo hari abashobora kuba bafite ubwenge buruta ubw'abandi nabyo mugira icyo bintu tubwiraho ngo bitewe n'imirimo abantu bakora narinje kugarukaho mu by'ukuri usanga ibyo bita amoko ntacyo bitumariye kubera ko usanga ahubwo bifite akamaro mu kubikoresha mu kugira ngo abanyarwanda bamwe baryamire abandi byagiye bigaragara ku ngoma zose ari kuva ku ngoma ya cyami kugera kuri za Repubulika usanga inyungu abaturage ntazo bafite ahubwo ari inyungu z'abashaka kuguma ku butegetsi cyangwa z'abashaka kubambura bashaka gukura ikiraro cy'ayo moko ibyo bita moko kugira ngo banige abandi ariko mu by'ukuri nabwo iyo babigezeho usanga bashinze andi moko hagati muri ayo ngayo ku buryo usanga ikibazo ari umuhutu ku ngoma y'abahutu hari benshi banizwe ari abatutsi ku ngoma y'abatutsi hari benshi banizwe ukibaza mu by'ukuri icyo bimaze mu by'ukuri rero uruhare rwa bamatsimbwa mu kuduca n'ibice narwo rurahari ariko hari n'uruhare rwacu rw'abanyarwanda mu kugira ngo natwe tubikuririze kuko bamwe bafitemo inyungu mu by'ukuri rero nkeka ko ayo moko yaba icyo nashimangira ni uko yaba ariyo yaba atariyo scientifiquement ni ukuvuga ngo abashakashatsi kuko uko babisobanura byabyo bitaba byo nkeka ko umwanzuro wagombye kuba uti abanyarwanda dufite ibyo nakwita impano idasanzwe yo kugira igihugu abaturage bose bavuga ururimi rumwe bakaba batuye bose baturanye impande zose z'igihugu dufite umuco uri umwe hafi 100% nkeka ko izo mpano zose twagombye kuzishyira imbere ibidutanya ni bike cyane wabyita moko wabyita iki hari ibyo Semana waza avuga amoko wagenda avuka buri kanya ni ukuvuga uduco
udutsiko tugenda tuvuka tugamije kugira ngo dukandamize abandi tubyigihugu cyo ari twonyine ni ikintu gikomeye cyane. Rero narangiza mvuga nti njyewe mu by'ukuri kumbwira ibi by'amoko ntacyo bivuze. Buse wajya kubwira umututsi Kagame yiciye umuvandimwe uramubwira ngo iby'ubututsi ari cyo mubwiye? Hari ukubwira ati iby'ubututsi n'ibikiriho, bavuga ku bavuga uwavuye Uganda wajya mu Buganda bati nabyo ibyo Uganda kivuze, bavuga uwavuye na Kivara, hari ibibazo byinshi bati hari uvuga umwe garabuki usanga bidusubiza inyuma mu kandi dufite byinshi duhuriyeho cyane cyane rwose imico. Nubwo hari abajya kure bakavuga ati hari utuntu dukeya tubona dusa n'udutandukanye, bamwe bameze icyo byo cyo gusanga utwo tuntu ari utarenze nka 10% ku buryo usanga imico mu 99% tubihuje twese, ku buryo rero twagombye kugira njya mvuga nti hari igihe abazungu wenda batugirira n'ishyari ry'uko dufite iyo mpano y'Imana yo kuba twakora igihugu gikomeye gifite ingufu cyane batabashije kuturyana cyangwa se batabyizemo ngo dukomeze turyane, tubashije gushyira izo ngufu zose hamwe twatera kure cyane, twaba igihugu gikomeye cyane muri Afurika. Urakoze cyane Maitre Innocent Twagiramungu. Emmanuel Senga, ibintu by'amoko hari aho bihuriye n'ibyo na Tarsis Semana yanditse igitabo yakoze ubushakashatsi yakanishaga ku bijyanye ngo na class sociale. Ibi bintu by'amoko hari aho bihuriye n'imirimo abantu bakoraga n'ubushobozi bagaragaje mu bintu n'ibi, hari aho bihuriye? Urakoze Jean Claude, birahuriye harahari. Kuko niba mwibuka biriya byitwa guca ubuhake byabaye muri 54, mbere yaho hari habaye guca uburetwa muri 49. Uburetwa, ubuhake byari imirimo ikorwa n'abantu bayikorera abandi kandi itagamije guhembwa. Ni ukuvuga iki? Ni ukuvuga ko hari agatsiko k'abantu bamwe bagenerwa imirimo bayaka abandi bakayibakorera batagomba kubahemba. Ahangaha rero igice cyagenerwaga iyo mirimo ni ukuvuga cyashakaga abagaragu nicyo bise Abatutsi. Niba iryo zina iyo nyito hari ahantu yavuye, ibyo aribyo byose mu mateka hari igihe cyageze mu Rwanda abo bantu bagenerwa gukorerwa bitwa Abatutsi, bakabagiye nabita ni class sociale yari iri hejuru ifite ubutegetsi bwaba ubwa gisirikari bwaba ubwa politike, ni ukuvuga bushingiye nko twaje kubona ko bari bafite n'inka bishingiye ku guteza imbere ubworozi bwabo, bakajya abantu babakorera. None abo bakorera bo hagati bitwaga Abahutu, bivuga ko harimo n'Abatutsi batoya batari bari mu rwego rw'Abatutsi bo hejuru nabo bashobora kwitwa nk'Abahutu, bajyaga guhakwa nk'abandi Bahutu. Munsi yaho nta wakwirengagiza ko abantu babumbaga ibibindi, abantu baryaga intama muri icyo gihe, abantu banenwaga, abantu baturaga mu nzu mbi cyane cyangwa ntibagiye n'aho batura bitwaga Abatwa. Tubishaka tutanabishaka ibyo bice uko ari bitatu byabayeho, Abatutsi, Abahutu, Abatwa, bikagenda bigenwa n'imirimo cyangwa se icyo umuntu yategereza ko byaje kugira ikintu cyabishimangiye cyane ni imitegekere y'abazungu. Ntaguciye mu ijambo, ni ukuvuga ko n'umutwa wazamutse akagira abamugaragira bamukorera akaba umuntu abandi bashobora kuba bashingiyeho mu mibereho yabo kubera ko baza akabahemba nyuma y'imirimo bamukoreye, ubwo nawe yabaga abaye avuye muri ubwo bwoko bw'abatwa akaba nk'umututsi. Usibye nda ka extreme ya Busiyete yakoze igikorwa gikomeye cyane, yahishe umugore w'umwami none umwami amuhemba, yari umutwa amuhemba kuba umututsi, bityo agira uburenganzira bwo gushyingirana n'Abatutsi. Noneho abamukomotse bose bitwa Basiyete bahinduka Abatutsi kubera ibyo bya intermariage, birumvikana. Urakoze cyane, urwo ni urugero rwiza rwumvikana.
Jean-Claude. Emmanuel Senga wakwihangana gato mbere y'ukomeza François Munyabagisha hari akantu ashaka kubanza. Mbabare rwose mbabare Emmanuel kuba ngo uciye mu ijambo. Ndabona ikibazo cy'amoko nifuje kuba nashimangira ijambo rya Innocent Twagiramungu ariko kuri simangira gusa tugaruke kuko tugomba kuzajya tusobanura ibintu abantu bagasobanurwa bakamenya aho ibintu bituruka n'aho bigonganira. Kabiri kangahe numvise mpora mbyumva kenshi abantu bikoma ngo abazungu nibo batuzanyemo baduciyemo amacakubiri. Ndashaka kuburanira abo bazungu kuko abazungu ni abantu b'abashakashatsi nk'uko Emmanuel yabisobanuye mbere baje bafite imbata yabo y'ukuntu basobanura imiturire y'abantu imibereho y'abantu noneho ariko mu bintu bazanye ikintu bavuga ngo les ethnies ariko mu icyo gifaransa cyabo bavuga les ethnies bari bafite n'icyo kinirindi jambo mu gifaransa bitaga clan ngibyo by'abazungu bazanye ariko abanyarwanda nibo bafashe ijambo ubwoko ntabwo ari umuzungu wabizanye ijambo ubwoko si umuzungu wabizanye ikibazo rero kikaba iki byaje bite kugira ngo l'ethnie muzungu yazanye tuyite abanyarwanda ko aribo bayise ubwoko bayite iki ubwoko kandi bazi neza ko bitandukanye n'ubwoko bwa clan byabye bwa bwoko bw'imiryango ibyo bintu byombi ni realite mu ndimi z'abafaransa Faustin yaje kubisobanura kare biratandukanye ariko bigeze mu kinyarwanda ejo bundi muri les années 60 niho babihuje babizana ijambo rimwe ngahaho ikibazo kivukiye mu mitwe y'abanyarwanda ikindi nanone maravuga ngo mbere ya 50 cyangwa icyo kintu uza ngo aba hari abantu ngo kubera ari class social ngo bamwe bari abatutsi abandi ari abahutu abandi abatwa ntabwo ari byo ntabwo ari byo abahutu bariho abahutu bakaba ari abantu bakorera nk'ubu ngubu n'ubundi abahutu bariho n'ahantu hose abahutu turahari dukorera abandi bantu turi abahutu babo abo dukorera ni abapatoro bacu umuhutu kera mu rwanda yakoreraga umutware we habaga abatware hakaba n'abahutu umuntu akavuga ati umutware wanjye undi nawe akavuga ati umuhutu wanjye nta hantu ndumva bambwira ngo umututsi wanjye uwo mututsi wategekaga wari classe sociale yaje ate abanyarwanda abanyabwenge tumuvanahe ko kugeza muri 59 kugeza muri za 60 kangahe n'amakuru naganiriye nabo bose barambwira ati umutware wanjye iyo abantu bavuga ngo abahutu ntiba ngo abatutsi ngo bari batunze inka fo ngo abahutu bakoreraga abandi fo sinivuga ubwoko ndi umuhutu w'umugesera ariko ntabwo data nabyibutse data sogokuru yari atunze inka afite umusozi we atuyeho data ntabwo yigeze ajya gukorera undi muntu sogokuru nta wundi muntu yigeze ajya gukorera mu kiryango cyacu mu bagesera nta wundi wigeze nta muntu wagiye gukora abandi kandi ntabwo turi abatutsi ntitwita ko turi abatutsi twumva ko turi abahutu muri senkano mu bihe by'ibarura mwibuke bagiye kujya babarura ngo umuntu ufite inka eshatu ufite ibigega bibiri uwo ngo akaba umututsi ibyo byaje bite kugira ngo bajye gukora iryo barura byo kwita abantu ubwoko runuru ibyo byaje bite ijambo umututsi riva hehe tugiye muri bya bindi bya bisigo bya bugeni bw'ikinyarwanda n'iki byose muzandebere muri ziriya ndirimbo bino bya bisigo bavugira inka mahamba n'iki byose iryo jambo umututsi ngerageje nabajije abantu bavuga amahamba bajya bate iryo jambo ntabwo ndisangamo mu bintu byabo mu byivugo by'intuza uretse ibi byaje vuba ahangaha byo kwivuga byo kugira ngo umuntu ngo ariko nuzamuka najyagiye gushakisha
ndabaza iryo jambo rivahe nyemerera gato yasuka kuguca mu ijambo nuko ikintu uvuze ntabwo ari ni ikintu ka wende umuntu yagira icyo kubazaho kuko bigaragara ko ibyo uvuga ubizi ngira ngo tugarutse nko ku mwami hari aho bavugaga ngo izina ry'u sinzi niba baravuga ngo izina ry'ubututsi izina ry'iki sinzi iyo bamwimikaga ntawe ubizi ngo yagira icyo anyunganiraho kuko nzi yuko hari igihe babizanaga ibyo bintu by'izina niba yego Emmanuel se iyo bamwimikaga bava ati umwami wimitse uyu munsi ni izina rye bakavuga izina ry'ubwami bati izina ry'ubututsi yariringiri iry'ubututsi riringiri izina ry'ubwami riringiri bashyiraga izina Emmanuel yego nakubwije kuri urumva ibyo ngibyo nanjye narabyumvise ejo bundi nabonye uburyo rwo kwibariza umwami Kigeli muzamwegera aho ngaho hepfo mubaze ibyo bintu azabikubwiye ko ntabwo ari byo hari ibintu abantu bagiye bandika bandukura bagenda bavuga ntabwo ari byo nyamara nimureba ntabwo ari byo rwose oya umwami Kigeli we yimitswe mu buryo none se yimitswe mu buryo bwa cyami busanzwe kuko n'umwami umwami ntanu bavuga ko umwami ntanu ubwoko agira yes abyumva nicyo gituma yataga izina ry'ubututsi nyine akajya mu cyiciro cy'abantu ni abahutu batangiye kuko mu bintu byose turimo ndagira ngo ngiye kubabwira ikintu kimwe uretse mbabare gato mbanze mbabwire muzabaze ngiye nabajije ndashakishije ahantu iryo zina ry'ubututsi ryaturutse hari umuntu w'ikibungo wambwiye ngo hari ijambo ngo ikibungo ryitwa ngo gutuka ngo gutuka ngo ni ukwimigra ariko nje kubariza nshakishije naje gusanga i Bugande bafite ijambo intuza watusi ye watutse wavuye inka no inka i Bugande mu Kigande ijambo inka baryita watusi ibari tusi cyangwa se no inka mu Kigande ni ngo yeah okay nimureba mu bitabo by'abantuza by'abazungu bagiye bandika ngo watusi yaba watusi ari umututsi bararisanze mu Rwanda ntabwo bari kujya kuyandika ngo watusi ari wumva ko ari consonance iturutse hanze ahandi bari kuza kuryandika baryanditse mu Kinyarwanda ntabwo rero urumva ko byaturutse hanze ni ibintu bishyashya nibintu tugomba gusubirwaho amoko ubungubu amoko ariho nk'uko Semana yabivugaga ariho kuko icyayashyizeho ni iki 64 yayashyizeho urumva igihe abatutsi abiswa abatutsi igihe aba impunzi zagiye Burundi bazaga batera barimo bavuga ngo revolution yabaye ntabwo ariyo ngo yabaye ethnique ngo Parmehutu yakoze ngo intambara ethnique aruko Parmehutu yari yakoze intambara sociale bavuga abahutu sociale ariko impunzi zinyenzi bati no ntabwo ari sociale ahubwo ni ethnique ni genocide bakoze niho batangiye kurega Kayibanda ngo yakoze genocide muri za 64 nawe akora maradresse abasubirisha ifraze murayizi ibarwa murayizi koko isa naho nayo yemera ko ubwoko bwaje abinyinebe yavuga ngo asuppose par impossible que vous parveniez à prendre d'assaut la Kigali la capitale de votre pays ngo s'assaut la fin précipitée de la race toute voilà l'erreur aho yavuye muri 64 ngaho ubwoko buzamukiye 63 ubwoko burongera buravuga mu gihe muri za university abanyeshuri bafataga bakirukana abandi ngo barirukana abatutsi ngiyo kuko ubwoko bwaje ukaba wabizamukerekana n'ama ninuze none rero mu by'ukuri urebye Innocent yabivuze abantu ubwo bwoko tuburya mu iki tuburage mu iki ubwo bwoko nibubeho abita abatutsi ko bafite impano n'abazungu bafite amasano babeho bayagire tumenye ko dusangiye umwuka uhuha ukava kundiza ukazamuka agera muri Burera ukamanuka ukazenguka mu Bugesera ukaza umwuka bwose tugenda tuwuhumeka
winjira mu nyabagisha umuva mu kinjira muri Jean Claude ukamuva mu kajya muri Rosene ukajya he tugenda tuhumeka twese tubabaho tutubabatutsi tubabatwa tubaba uko twabakoze kandi nureba ubwo ko abantu bajyaho kavuga ngo abatutsi ni bare bare n'ujya no mu bazungu uzasanga za stereotype za ntuzo za caricature dutanga ngo turavuga mu batutsi cyangwa mu bahutu n'ujya mu bazungu naho uzazisangamo nuvuga yuko baba bahutu usanga mu Rwanda uzabasanga no mu bazungu mwibuke ntuzarezo hararezo timis uzabasangamo abazungu bafite amazuru manini nabandi bafite amazuru mato abazungu bafite imbavu ndende nabandi bafite ingufiya abazungu bibisore nabandi b'ubuntuza abo hose uzabahasanga muri Afrika hose uzabasanga bene abo bantu ariko ikintu nongeye nkubwira muzahasanga nuko umwuka twese duhumeka numwe nicyo kintu twagombye kumva noneho bya bindi byo kurwanira amasahane twitwaza amoko ibyo bintu tukabiriharira abindangare François Munyabagisha urakoze wari uhereye aho Emmanuel Senga yarageze ariko se Imana yarasabye ijambo sinzi niba tutabaza kureka Emmanuel Senga akakomeza igitekerezo cye keretse wumva bigana mu neza neza muri uwo murongo sema nshatse na harira inda ya bukuru Senga hanyuma nkakurikiraho urakoze Semana kumari umainda ya bukuru nari ndimo gusobanura nyine mpereye ku buhake kubwagaragaye hagati y'ayo moko yombi abahutu n'abatutsi ko tuzabyirengagiza aha ndetse mu nyandiko ya Emmanuel Nduwayezu wafite rwose n'ibintu biri documenté ni ukuvuga ko hari ahantu atanga extrait y'ibaruwa ya Musinga yanditse ku itariki ya 10 z'ukwezi kwa gatanu 1914 yayanditse avuga iki yayanditse avuga ko byari ikibazo cyerekeye abahutu badashaka gukora imirimo babyimbye umutwe ngo badashaka gutanga amakoro aravuga ati abo bantu tugomba kubashakira aho tubafungira biri mu gifaransa ndabimo kubihindura vuba tugomba gushaka aho tubafungira ndetse bakitegura gukubitwa iboko 25 uzabyanga icyo gihe bazamunzanire hano bon n'inyandiko authentique ni ukuvuga ni inyandiko y'umwimerere kuko hari uwabyumva gutya akavuga ati wenda nibyo bamuhimbiye hari icyo watubwiraho ni inyandiko y'umwimerere irya bita donc un écrit authentique ku buryo ubu wenda hari uwakumva ubivuga gutya akavuga ati wenda nibyo bamuhimbiye hari icyo bitubwiraho ya ni biri muri titre ndende sinzi ngo yenda nazareba ukuntu nyohereza ariko nextre ibaruwa ya Musinga umuntu yenda yashaka muri zindi za dokima yo ku itariki ya 10 z'ukwezi kwa gatanu igimikimwe ko Emmanuel Senga buretse mu nkomeze gato yambanze na nyoko nakantu gahita kinjira aho ngaho urahita ukomeza yego nuko no mu gitabo cya Ian Linden le christianisme au Rwanda yeah capitaine urya mudage kwa capitaine Bete wari mu ntuza wari mu Rwanda nawe harahavuga kuko mu butumwa mu nyandiko yatanze aravuga ati abahutu benshi baza kuvuga ngo abatutsi barabaryamira ngo bakabuza uburenganzira bwabo ati ko abahutu ari bo benshi kuki ihora baza kundegera abatutsi donc ayo magambo iteka akomeza kuyagarukaho nako ko nyine ashaka gushyiramo rwose ahubwo ugize neza kuko byavuzwe n'umurezida wasuraga interim witwa Mao Wetingenzi avuga ati nyine arebye ibaruwa yarayishyiriye mu guverineri jenerali w'Afurika oriental wari uri Dar es Salaam ariko akora komantere amubwira ati nitutitondera ikibazo kiri hagati ya watuti na wahutu aho watuti bashaka gukandamiza wahutu kandi 97% ati tuzagira ikibazo cyo kuzabona ko turimo kuyobora eneta itari eneta de droit bon ibiro bikaba bivuga iki bikaba ko muri za 1910 ndetse ubwo dutegereje n'imbere gatoya watutsi wahutu byahozeho ntabwo ari ibintu byahimbwe muri za 60 za 40 watutsi wahutu byahozeho ni reality kandi basobanura n'ukuntu abo watutsi bategekaga abahutu
watutsi babagara abantu bafite inka nyinshi ndetse biriya ubuhake bwaje ku buryo bworoshye cyane abatutsi bashaka kugira ngo inka zabo zibone ahantu zizajya zirisha none bagasaba ko babona abahutu bahinga bakavuga ati bari abantu tugomba kubasaba ko baza gusinya kontra y'ubutaka bashaka guhinga bityo ubuhake bwabo buratangiye naho ubundi ubutaka bw'inka zacu bazabumaraho ikibazo cy'ahutu tutsi cyatangiye cyabayeho kuva kera yende ikibazo cy'umuntu yavuga wavuga uti abatutsi baturutse hehe niho dufite ikibazo usibye ko hari abasobanura ko baje bemigra bamanutse muri ndorwa baturutse muri ankore ubwo n'abandi bakabijyana kure aho niho hari ikibazo kuko nta nyandiko zifitwe zihari ariko la realite nuko abahutu n'abatutsi n'abatwa babaye mu rwa babayeho mu Rwanda yenda uko bikoreshwa mu rwego rwa politiki niho hari ikibazo niho twebwe tugomba kugorora ariko bitatubuje gusobanura ko ibyo bintu byabayeho ko amarorerwa yakozwe no kugoreka imibanire y'ayo moko cyangwa se iyo miryango tuvuge ariyo atugeza ku bintu byo by'intambara ayo bya bindi abantu ba profit bagira ngo badivize purenye ariko byabayeho niko ni amateka kandi turavuga amateka nyine ntushobora kuyahimba. Urakoze cyane Emmanuel Senga. Semana wari washatse kugira ikintu garukaho ndemeranya n'abano tumaze kungurana ibitekerezo bose yuko amoko ariho ariko akaba ari ibintu byavutse mu gihe kiniki bikagira n'ibisobanuro bitandukanye bitewe n'ibihe ubu ngo bishobora kuzagira ibindi bisobanuro bitewe n'ibihe nkagira ngo ngarye ku kintu nkeka ko ari Fosse wakivuze mu nyandiko ye kandi wanakigarutseho biriya bintu ntago njya mbiha agaciro karekare yo kuvuga ngo hari bantu na neoretiki mu byo nanditse nyine mu gitabo cyanjye ku ipaje ya 29 nibyo ngaruka nkerekana yuko mu kinyejana cya 19 abo bazungu baza muri Afurika muri rusange yose hari ideoloji ebyiri zo kumenya ese bari abantu tugiye dusanze tugiye gukoloniza ese bagira roho ni abantu dushobora kwizera dushobora gufatanya nabo cyangwa bashobora no kuturwanya hari rero imvugo ebyiri zavugaga ngo hari ibyo twita muri etinoloji monogenisme et polygenisme ni ukuvuga ngo abantu bakomoka bose ku muntu umwe kuri Adamu hanyuma none abandi bakavuga ati no hari ide ya evolutionisme bashobora kuba bakomoka ku bantu batandukanye tudashobora kuba twamenya aho bakomoka ariko ntabwo bose bakomoka ku muntu umwe bakomoka ku muntu umwe bashobora no kubyara amacugane ntabwo ibyo byemewe ibyo rero nkeka yuko ari byo byaguye mu mutego na Alexis Kagame akajya mu murongo w'abazungu akemera yuko ngo mu Rwanda ngo abantu bose ari bene gihanga bakomoka ku muntu umwe ariko nyuma yaho muri abo bene gihanga akerekana akoresheje mitoloji no kuvuga ngo mitoloji sinzi ukuntu nabivuga remite no kuvuga ibintu bitigeze bibaho akagerageza kubiha isura yuko byabayeho yuko bishobora gutanga ni nk'umugani akerekana yuko ngo habayeho umututsi n'ubwo abyerekana akerekana ko ngo yafashe icyansi akagenda agiye ibwami agiye kureba Imana hanyuma we ntasitare akaza kugezayo icyo cyansi cy'amata umuhutu we akaza gutwara icyo cyansi yagera mu nzira inzara ikamwica akicara akakinywa icyansi cyose akakimarira mu nda ye ukaba abaye igisambo ubwo no kuvuga ngo hari ibyo abuze kugira ngo agere ku cyo cyari kigamijwe umutwa we ngo yarasinziriye anasitara icyansi kirameneka amata ntiyashobora no kuyabogora nuko bimeze muri rusange bishatse kwerekana yuko izo ntuza izo mvugo ebyiri izo ideoloji ebyiri monogenisme na polygenisme byagize ingaruka cyane no muri Afurika muri rusange noneho bigeze iwacu mu Rwanda Alexis Kagame abishyira
yerekana yuko abantu bose abanyarwanda bavuka hamwe ariko bakaba baragizemo ibice bitatu bitewe na recarité morale no kuvuga ngo harabafite kwihangana harabafite ubushobozi burutubwa abandi n'abandi buciriritse n'abandi bari hasi cyane ibyo bintu rero nibyo byakuriye n'amakuba nibyo muzungu Bernard muzungu yagarutse haramubwira mu gitabo yanditse avuga ati ibyo bintu kuvuga ko abo bantu bafite karite kurusha abandi ubivana hehe nibyo rero byanigishijwe nibyo byabaye intandaro muri Repubulika ya mbere n'iya kabiri ntibabikosora ngo nibura babyije babishyiraho akabazo karekare semana noneho tugiye gusoreza ubwo rero muri gusoreza ndagira ngo nabandi rwose wenda nkure kurangiza ariko ndagira ngo nabandi dusoze tugana kuri icyo kintu cyo cy'abantu bashatse gutsimbarara ku myumvire ko hari ubwoko buruta ubundi kuri ibyo bintu bijyanye n'ubushobozi se Jean-Claude akomeze mu gusoza kwanjye rero navuga ngo mu ngoma zose uko zasimburanye ibyo bintu ntago byabuze hari abumva yuko bafite ubushobozi recarité morale ziruti z'abandi ibyo ngibyo bigomba guhinduka ubu ngubu hanyuma noneho ese koko u Rwanda rw'ubu abanyarwanda b'ubu ari abatoya ari twebwe ubu ngubu turimo kuganira twiteguye kongera gukora andi mateka mashyashya gucukumbura ibyo bintu tubihe isura nshyashya ibyo tutumvikanyeho twe kugumiza kubikururiza ibyo twumvikanyeho ari byo biba amateka yacu icyo nicyo kibazo gikomereye imiyoborere y'u Rwanda cyo gikomereye u Rwanda rw'ejo hazaza urakoze cyane Semana Francois Munyabagisha wari watse ijambo sinzi niba bifata cyane kuri ibyo Semana yavuga kuko udaherutse kuvuga ni kuri ndavugaga yuko avuga Faustin Kabanza ariko udaherutse kuvuga ariko twahina noneho buri wese agafata akajambo kagufiya tugana ku mwanzuro ibi by'amoko bikwiye gukomeza gukurura imyiryane kandi umwana agaragaje ko mu by'ukuri nibyitwa amoko yego niko ko tubifata ubu ngubu nta nicyo wenda abantu twabihinduraho hari umuririmbyi wajyaga avuga ngo amoko n'uturere n'Imana yabiremye niba ari yakosheje muzayibibaza byakagombye gukomeza gukurura imyiryane no kuba intandaro yo kwicana yego Francois Munyabagisha urakoze Jean Claude icyo nashaka kuvuga kihutirwa vuba ni uko mu by'ukuri amoko atera ibibazo kubera ko mu by'ukuri hari ya afunitswe mu bintu bya complexes sinzi ukuntu nabivuga mu kinyarwanda ariko hari complexes y'ubwo complexe tugenda dukuririza zituma dukuririza ibintu tukavuga ndafata nk'urugero nk'iyo citation ya Semana mu mwanya amaze kuvuga ibyo ngo Kagame ngo yaba yaranditse cyangwa abazungu bavuze iriya mite ye yavugaga Musenyeri Kagame Alex niba iriya mite utayemera urabivugira iki urabyizegarurira iki ntubyemera si byo niba umuntu yarasaza akajya hari akavuga ibintu bitari byo nawe ugiye kubikuririza ngo niba yaribeshye nta nakiriho nta nariho nta urabigarura kubera iki ntubyemera niba harabifashe nk'ukuri niba hari ababifasha kuri ni ukugira ngo ababibona ukundi batanga igitekerezo Francois Munyabagisha oya iyo uvuze uzanye ikintu kitari cyo ukakirepeta nubwo waba uvuga ngo iki kintu ngo ntabwo ari cyari gukomeza gukirepeta buryo burimo ukinyegeza ukigisha ntabwo ari byiza rero ikintu utemera niba batakizamuye ngo bakizane noneho ubone kucyataka wijya kukizura wowe ariko Francois Munyabagisha nka VPRX uzi ko twemera rwose icyo bita ubwisanzure mu bitekerezo tukubahira umuntu ko yumva tukaba twajya impaka nawe tukamwumvisha wenda twebwe ibyo twumva bifite ishingiro ariko nawe tukamutega amatwi ibyo bintu ntabwo ariko bikwiye kugenda koko hano turi mu ishuri natwe muri VPRX turi mu ishuri nibyo rwose mu ishuri rero turimo ni ukuvuga yuko turaganira ntabwo mubwiye ngo yigire ibitekerezo ariko ku gitekerezo azanye mweretse nanjye igitekerezo cyanjye cy'uko niba hari ikintu ntemera kitari cyo
gishobora gukomeza gukururiza ibintu bitari byiza cyo kintu ntago ari kiza kukizura kukigarura cyane cyane ko na nyiracyo wakivuze atakiriho ntabwo gishyigikiye kivuze nyine uko Kagame yagikoze oya me uyu kigaruye ugikuririza ni nk'abantu birirwa bakuririza ngo kanjogera ngo yagize intuze usanga bene ibyo bintu bikuririza complexe ugasanga abantu bigize abahutu bagize de complexe bikagenda bibahingamo de complexe nk'ibyo bintu byo kuvuga ngo umuzungu yaje ngo avuga ko ngo abantu bamwe ngo batorewe ngo bafite ubushobozi bwo kuyobora eske nibyo niba atari byo niba byemera ko ari byo ukora intambara yabyo koko dukorera umwanzuro dukorera umwanzuro wawe ari benshi bakibyemera ariko ari benshi bakibyemera ko bivuga ntago ari byo abo babyemera ababyemera twese munyabagisha ihangane gatoya dukora umwanzuro buri wese dukurikije ikiganiro uko cyatangiye naho turi kukiganisha dusoza buri wese akora umwanzuro w'iminota 2 hanyuma rwose kuko ari ingingo ndende twazayigarukaho pe hanyuma buri wese nadukorera umwanzuro kuko icyo tugamije ni ukugira ngo habone ku muti w'ibibazo kuko ni nacyo gituma tuganira François Munyabagisha ijambo turi gusubije tugana ku mwanzuro buri wese minota 2 umwanzuro na babwira ko mu byukuri amoko abaho atabaho ikintu nemera cyo nuko mu Rwanda rwatangiye guturwa n'abantu bagenda babyara uko bagenda babyara bagenda batura imisozi baza kuvamo amoko ari ayagihanga byo ndabyemera ari amamoko y'ibiryango yangwa hari umugabo witwa Sehene Antoine yabikoze ubushakashatsi yerekana ukuntu mu byukuri ayo moko ariyo moko makuru ariyo moko y'abanyarwanda noneho nyagahene nako urakoze nyagahene Antoine ubundi ibindi havuga ko amoko akuririzwa n'abantu bize nibo bayakuririza nibo bazana ibibazo byayo ayo moko rero twayabarira mu bantu bize gusa noneho abaturage bo ku misozi bo amashyano dukururana nayo mwaye niyo arabagwira yabagwira bakiroturuva ugutyo ariko mu by'ukuri iyo tujya gushakisha abahutu n'abatutsi cyangwa abatwa n'abaki bose abakiga abanyenduga tuzabasanga mu bantu bize babandi bajya bavuga ngo barwanire ubutegetsi nyamara si n'ubutegetsi gusa ahubwo mu kurwanira ibintu batumva ibyo ari byo nge rero nkabona ko ikibazo aho kiri ni ukumenya mu by'ukuri imibereho twabaho gute twabana gute dusibe tureke kuba bene umugabo umwe tureke kuvukana tureke tugiramo uko menshi aba uko yaba kose ariko turebe ikintu kimwe gusa ese umuntu ya buri muntu wese yabaho n'undi akareka n'undi akabaho tugaturana mu Rwanda tugaturana ku isi umuntu akabaho ashaka akiyita icyo ashaka uko yishakira ariko atabizizwa urakoze François Munyabagisha maintenant sa twagira mu ngo ubwo uheruka kuvuga basaga rwose n'uwakoze umwanzuro uwerekana ko mu by'ukuri ibi by'amoko ababizanamo imyiryane ari urwitwazo kuko nabitwa ko bahuje ubwoko bitababuza yuko iyo myiryane ibagaragaraho ufite akantu gatwongeraho mu ntero urimo wakongeraho hanyuma tukajya ku bandi batumirwa nabo basoza urakoze cyane ko nakongeraho gakigisho gato nuko by'abazungu by'abanyarwanda mu kugira inyito batanga yayo moko no kugeza kuyasobanura hari ibyo bita stereotype mu Gifaransa. Stereotype ni ukuvuga nk'ibyo bagenda bavuga batabafite imico imeze gutya, bafite ubumenyi bumeze gutya abandi badafite, bafite ingufu zimeze gutya abandi badafite. Ibyo bintu ni byo bigenda bitumunga. Twagombye rero kubirenga kuko ntabwo biduteza imbere, noneho tugafata ibyinshi duhuje. Tukanshyiramo ingufu tukubaka igihugu tukubaka isi ahandi hantu hose dushobora kuba ibindi byose byakwitwa moko byakwita iki hari byinshi kuko bishobora kugaragaza ko nayo moko ariho
ariko ikibazo icyakoresha mu rwego rwa politiki cyo cyagiye kitugeza kure mu n'ubwicanyi buteye ubwoba tutagombye kuraga abana bacu butagombye kuzagaruka tukabasobanurira ko buri wese yagombye kwishimira icyo ari cyo cyangwa yumvamo cyangwa icyo bamwitirira ariko ko uburenganzira bwe bwo kubijyamo bugomba guhagarara kukubaha uko abandi bameze cyangwa se biyumva cyangwa bashaka kwiyita noneho buri wese agashaka kubaha igihugu kubaha aho ava mu Rwanda kugira ngo igihugu kizatere imbere. Urakoze Maître Innocent Twagiramungu. Mbere yuko twumva n'umwanzuro mugufiya wa Faustin Kabanza Semana, mu magambo make cyane nawe wagira icyo usorezaho? Magambo make afata yonyine. Ikintu cya mbere uko nabwira François Munyabagisha n'abandi batumirwa bacu cyangwa abo bafatanyije ikiganiro ndetse n'abanyarwanda n'abanyamahanga twumva n'abantu benshi, ntabwo kuba abantu batemeranya igitekerezo cyangwa se ari ibintu byakoze muri iyo migani ntabwo ari impamvu yo kuvuga ngo ntibivugwa. Tugomba kubivuga ubwo tukabiha ibisobanuro tukabireka noneho abantu kugira ngo batazagwa mu gihirahiro bakazagwa muri wa mutego. Iyo ibintu bitavuzwe bikurura urwikekwe n'andi magambo bazabiha isura itari yo. Icyo nicyo cya mbere. Cya kabiri ndavuga ngo mu gitabo cyanjye ndavuga ngo amoko ntago yazanywe n'abazungu mu Rwanda. Niho mvuga ngo ndabivuga mvuga ngo rezeti ils ont été repris dans l'hierarchie traditionnelle des classes sociales et encore dans les castes pour réfugiés en Éthiopie. Donc, il faut dire un mot. Abanyarwanda bari babifite ku buryo butandukanye, babiha inyito zitandukanye. Abazungu rero baje bafashe ibyari biri iwacu, hanyuma noneho bo babyita etini, ariko noneho twebwe turabyemera. Nshatse kuvuga yuko rero ntabwo twagombye kwitwaza ngo abazungu batuzaniye ibyo ngibyo ngo noneho twirengagize responsabilité dufite. Icya gatatu ni ukuvuga ngo wowe bavuga ko uri umututsi nawe ukabyiyumvamo ukumva yuko ufite le carte morale, ufite ubushobozi ubumenyi busumba bw'abandi, abandi badashobora gupfa bagezeho, ukumva yuko ngo ari impano y'Imana yaguhaye kurusha abandi nabo bakumva bafite ipfunwe yuko uriya barenze badashobora no kugera kuri urwo rwego. Ibyo ngibyo ni ibintu tugomba guhanagura mu mitwe yacu, tukabiha indi sura, tugashishoza ari abanditse, ari n'abavuga, natwe ubu ngubu tuvuga, bakaduha kritike, bakaduha ibyo batekereza, hanyuma tukiyubaka nk'Abanyarwanda bahuje igihugu, bahuje idini, bahuje ururimi, bashaka kubana mu mahoro n'ubwubahane n'ubwumvikane. Murakoze. Murakoze Tarcisse Semana. Mbere yuko tuza kugera ku watubimburiye muri iki kiganiro Emmanuel Senga, Faustin Kabanza, ni ingingo yikozeho ubushakashatsi wadukorera umwanzuro muri makeya? Umwanzuro natanga nuko cya mbere cyo ni iki kibazo ni ikibazo kirekire cyane, wenda twagerageje kubivuga twebwe uko tubyumva na ndetse nta nubwo ibitekerezo twari dufite ku mutima cyangwa se mu mutwe byose twabigaragaje twaseruye. Gusa nyine nkaba nakongera kuvuga yuko iki kibazo cy'amoko uko byagenda kose kuri iki gihe cyatugejeje ku makuba akomeye. Muzi ko hari jenoside, yewe nanditse mu nyito iriho kuri iki gihe baravuga bati ni jenoside yakorewe Abatutsi, hanyuma hakaba n'abandi bavuga bati natwe Abahutu twarishwe, bakagaruka nko kuri iriya raporo mapping yakozwe na ONU. Ntabwo rero kuri iki gihe twavuga ngo wenda aho ngaho nanditse twanagaruka no kuri cya kibazo cyangwa se ku byo kuri ya gahunda ya Leta y'u Rwanda ya Ndi Umunyarwanda. Murumva ko iki kibazo turiho ni ikibazo kigenda rwose kigaba amashami hirya no hino. Ngiye nkavuga uko byagenda kose kuri iki gihe kuvuga ngo ikibazo cyatangiye wenda kitaramuko ariko ubu ngubu cyahindutse amoko. Nkavuga rero nti Abanyarwanda bageze naho
babara abategetsi bakizanye cyangwa se iki ariko cyageze ubwo kinjira no mu mitwe y'abantu kugeza ubwo abantu bicana avuga nuko byagenda kose kuri iki gihe abanyarwanda nibo bakongera bakajya hamwe bakaganira bakavuga bati se iki kibazo cy'amoko tugihe iyihe sura kuko uko byagenda kose ibibazo byanye na identite ni ibibazo biremereye twebwe dushobora kujyaho tukihandagaza tukavuga ngo ariko umuntu mu mutwe we wamaze kugiye kwiyumvisha ko ari umututsi akiyumvisha ko ari umuhutu undi akiyumvisha ko ari umutwe cyangwa se bakanabimwegekaho ariko bikemerwa bityo ntabwo ushobora kubihanagura mu munota umwe ni ibintu bya cyane cyane ko byanatugizeho ingaruka koko ni ngombwa yuko icyerekezo byafata cyose ni ngombwa yuko haba habanje kubaho ukuri habanje kubaho ubucamanza nyakuri mu biyita ari abatutsi mu biyita abahutu no mu biyita abatwa hanyuma nkuko nanabivuze mu nyandiko iheruka navuga mu nyandiko ntoya nungu biri ku mbuga za internet bivuga ngo ese aho kuba umuhutu no kuba umututsi cyangwa umutwa ntiyaba ariyo mahirwe y'u Rwanda icyo nashaka kuvuga nuko uko byagenda kose icyerekezo cy'amoko aho abanyarwanda bazashaka kukiganisha nuko bazabanza bagakemura ibibazo ayo moko yabajyanyemo umunsi rero bazaba bamaze gukemura ibyo bibazo mu kuri noneho nibashaka abanyarwanda bazavuga bati mureke ibyo byaho tututsi twa tubireke twitwa abanyarwanda cyangwa se bati twebwe turagumana ababishaka turumye twitwa abahutu abandi twitwa abatutsi abandi twitwa abatwa ariko twubahe buri wese mbere na mbere nkuko n'umuririmbyi yabiririmbye ntabwo ari kumwamamaza umuntu abanze yumva kumva ko undi ari umuntu wo kubahwa wenda na mbere yuko yaba iki n'iki ngiye akaba ari aho ngaho nasoreza murakoze urakoze Faustin Kabanza Emmanuel Senga urakoze Jean Claude kimwe n'abambanjirije ndumva iki kintu twita moko ni ikintu gikoreshwa ku nyungu za politike nubwo iri tandukaniro hagati ya hututsi twa ryahozeho n'abazungu baje bakabishyigikira ariko ikigaragara nuko bari bagamije nabo inyungu za politiki kugira ngo babashe kubona ikintu cyabafasha kuyobora abanyarwanda babakolonize ku buryo bworoshye icyo tugomba kugeraho twebwe nk'abanyarwanda tugomba kwemera kugira ku ngingo yumvikanisha ku bwisanzure bw'umunyarwanda bugomba kuba bwose umuntu atarebye ubwoko aturukamo ikindi tugomba kugeraho ni ukugera ku cyemezo cy'uko nta muntu uzagira inyungu zihariye yikubira kubera ko akomoka ku bwoko ubu n'ubu ahubwo hari hakwiye gushakwa uburyo yenda nk'abanyarwanda byagenda bibava mu mutwe hakoreshejwe yenda nk'amategeko cyangwa se urwego rw'uburere mboneragihugu bakabumvisha ko iki kintu bikizemo ko kibatandukanya bamwe kibaha ubusumbane gusumba abandi kigomba kuhavamo bagasigara bumva ko ari abanyarwanda iriya politiki ya umunyarwanda ni uko bayikoresha ahubwo ijyamo ni nka gatebe gatoki ni uko bayikoresha ntabwo ikigamije si ikigamije mu by'ukuri ariko hari hakwiye kuba ikintu cy'uburere mboneragihugu muri ubwo buryo murakoze urakoze cyane Emmanuel Senga iyi ngingo rero ni ingingo ikomeye twazashakira n'undi mwanya tukongera tukayigarukaho byanadushobokera tukabona n'abandi bantu bakoze ubushakashatsi kuri aya mateka y'abanyarwanda n'amoko yabo ni ingingo abantu baganiraho inshuro zirenze imwe zirenze ebyiri zirenze eshatu nkaba rero mbashimira mwese ibitekerezo binyuranye mwatanze no kuba uko twaganiriye ubu hari ibyo tutabasha kumva kimwe nabyo nyine ni ibyerekana ko mu banyarwanda tugikeneye kuganira no kungurana ibitekerezo buri wese atega mugenzi w'amatwi Emmanuel Senga tukaba twari kumwe muri iki kiganiro ari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika François Munyabagisha hakurya mu kindi gihugu cya Canada hanyuma Maître Innocent Twagiramungu akaba ari mu gihugu cy'Ububiligi mu gihe Faustin Kabanza ari mu gihugu cy'Ubufaransa Tarcisse Semana ari mu gihugu cy'Ubusuwisi njyewe ndi Jean-Claude Murindahabi ndi mu gihugu cy'Ubufaransa nanjye hari abo twari twifuje kuba turi kumwe nabo muri iki kiganiro ariko umwanya ntiwabashobokeye hari kandi na mugenzi wacu François Xavier Nzabamwita twifuje kuba turi kumwe nawe
nawe ntago byamushobokeye tuzaba turi kumwe nawe mu kiganiro cy'ubutaha. Mwese rero abadukurikiye turabashimira kandi ntimukazu yaze rwose kutwunganira muduha ibitekerezo kabone naho byabinyuranye nibyo mwumvise. Tubararikiye rero ikiganiro cy'ubutaha, mukomeze kumererwa neza aho muri hose.